Reka dushimire Imana cyane kubwo uyu mwanya tubonye wo kwiga ijambo ry'Imana. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ndizera turi kumvikana. Okay, murakoze cyane. Ndabona ko turi kumvikana. Rero reka dushimire Imana cyane ku bw'uyu mwanya tubonye wo kwiga ijambo ry'Imana. Ni umwanya ukomeye kandi ni umwanya ushimishije cyane. Ni umwanya buri wese umutima we uba uganirizwa n'ijuru, kandi ni umwanya tuba dukwiriye guca bugufi tukiga tukumva icyo Imana itubwira. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Muvandimwe Nelson arakoze ku bw'isomo adusomeye. Ni isomo riri muri Matayo igice cya gatatu ku murongo wa 15. Reka nanone mbere y'uko dukomeza dusenge, abo biborahire gupfukama bapfukama tugasenga, ubundi tugatangira icyigisho. Kadusenge. Mwami Imana, turagushimiye cyane, tugushimiye uburinzi bwawe, izina ryawe ry'icyubahiro. Turinginze ngo umanukire kubana natwe na buri muntu wese aho ari, aho duteraniye mu miryango itandukanye, nk'uko wasezeranye ko Umwuka wawe agomba kubana natwe, umudusekere kandi adusobanurire. Iyi mbaga y'abana bawe ntacyo mfite muri kamere yanjye cyo kubabwira, ariko buri wese uzi inzara y'umutima we, twese uduhaze, kuko ijambo ryawe ari inkota ityaye amugi yombi, ari njye urivuga ndetse n'abagiye kuribwirwa, twese dutsinirwa imbere yawe kandi duhabwa umugisha wawe. Itumanaho ntaryo tuzobereye, imbaraga yawe niyo turaritse kugira ngo tuyobore kandi turinde kugeza ku musozo w'aya amateraniro. Mu izina rya Yesu, amen. Bavandimwe, reka dushimire Imana cyane, by'umwihariko baheruka kuganira nkiri umusore, ariko Imana yampaye umugisha n'abandi bose bafite ibyo gushimira Imana. Hari igihe warahize mu mutima ko ugomba gushimira Imana umwanya nk'uyu nguyu. Reka nshimire Imana mfatanye n'abandi bose nabo bagize umugisha wo kugira imiryango ndetse bakabona n'urubyaro. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro, kandi Imana ikomeze guhabwa icyubahiro. Tugiye kuganira amagambo afite umutwe uvuga ngo emera ubikore. Emera ubikore. Ntabwo ndi bukunde guprojeta cyane, niyo mpamvu ndi basabe gufata Bibiliya, ndetse aho biribe ngombwa gusharinga ibihamya ndaza kugenda mbibasharinga. Ariko nanejejwe cyane nimugoroba icyigisho mushiki wacu yatwigishije. Hari ibintu byinshi Imana igenda ikwereka ko Mwuka w'Imana ari we ukora, kandi ko agenda akoresha abana be. Nabonye ko icyigisho mushiki wacu yatwigishije wagira ngo twateguranye noneho ntegura suite yacyo. Ariko nta kindi dukwiriye kuvuga muri iki gihe usibye Yesu Kristo n'ukuntu abana be dukwiriye kwezwa. Reka rero dushimire Imana cyane. Mu gice cya gatatu ku murongo wa 13 w'igitabo cya Matayo turasoma ngo icyo gihe Yesu ava i Galileya ajya kuri Yorodani asanga Yohana ngo amubatize. Nawe ashaka kumuhakanira ati ko ari njyewe wari ukwiriye kubatizwa nawe, none ni wowe nsanze? Yohana nk'umuntu
kandi wari warasobanukiwe uwo yategurizaga inzira, yumvaga ari ukwiriye kumubatiza, ntabwo yumvaga ko ari we ukwiriye kumubatiza. Yesu aramusubiza ati, emera ubikore, kuko ari byo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose. Yohana ahera ko aremera. Izina ry'Imana yabwo icyo. Uyu murongo niwe nshaka ko tuza gutindaho, turebe ibyo dukwiriye kwigiraho, kandi turebe ibyo dusabwa muri iki gihe dusohoyemo. Yesu abwira Yohana ati, emera ubikore, tubitindeho cyane. Emera ubikore, kuko ari byo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose. Amagambo arakomeye. Aya magambo ni njye nawe tuyabwirwa. Emera ubikore ngo dusohoze gukiranuka kose, kuko ari byo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose. Ibintu bigukwiriye ni inshingano zawe. Birumvikana? Ni mu yandi magambo niho kubwira ati, emera ubikore kuko ari inshingano zacu ngo dusohoze gukiranuka kose. Aya magambo yabwiwe Yohana natwe aratubwirwa muri uyu munsi. Bavandimwe, icyo dukwiriye kumenya ni uko no mu mateka hari ibyo tukwiriye kuhigira. Iyo twize mu gitabo cy'abami mufate Bibiliya, ndagenda mpavuga muri makeya, mu gitabo cya kabiri cy'abami igice cya gatanu, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku wa 19. Mbese aho ngaho tuhasanga iki? Tuhasanga iby'umugabo w'umusiriya witwa Naamani. Ahageze nkunda kubona hari abavandimwe bakunda kudusharinga amasomo. Mu gice cya kabiri cy'abami turahera ku murongo wa mbere, mu gitabo cya kabiri cy'abami ku gice cya gatanu turahera ku murongo wa mbere, kandi ntabwo ndi bugende masomo, ahubwo turagenda tubavugana muri makeya kuko ndabizi ko twagize igihe kinini cyo kuhiga. Ariko umurongo wa mbere aravuga ngo, Naamani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja kandi w'umunyacyubahiro, kuko ari Uwiteka yaheshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari, ariko yari umubembe. Mbega agahinda. Naamani yari umubembe, ariko yari umunyacyubahiro, kandi ikindi twabonye ngo yari umutoni ku mwami. Ni nawe Uwiteka yaheshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo w'umunyacyubahiro kandi yari umugabo w'umunyamaboko, yari intwari, ariko kibabaje yari umubembe. Iyo dusomye mu gitabo cya kabiri cy'abami, nakoresheje PDF, ni igice cya 20 kivuga Naamani. Rero niba taranditse ngo, igitero cya Siriya cyatwaye iminyago y'Abisirayeli, ngo kandi bimwe muri ibyo bitero hari iminyago byatwaye bitwara umwana w'umukobwa, ngo yari umwe mu bahamya b'Imana, agasoza umugambi w'Imana yatoranyije Isirayeli nk'ubwoko bwayo nyamara atabizi. Ubwo mukobwa yakoreraga muri urwo rugo rw'abapagani, umukobwa wanyazwe anyagwa n'igitero cy'Abasiriya, hanyuma aba umuja mu rugo rwa Naamani. Uyu mwana w'umukobwa yabwiye nyirabuja ati, ngo icyampa databuja agasanga umuhanuzi w'i Samariya yamukiza ibibembe. Uyu muja yari azi ko imbaraga yo mu ijuru iri kumwe na Elisa, kandi yizeraga ko kubw'iyo mbaraga y'ijuru Naamani ashobora gukira. Uyu mwana w'umukobwa yari umwana wari warabanye n'ababyeyi, kandi yari umwana wari warigishijwe, kandi yari umwana wari uzi imbaraga z'ijuru ibitangaza bishobora gukora. Ngo Naamani yahuye n'umubwiriza, kandi koko uriya mwana w'umukobwa yamubereye
umubwiriza ukomeye cyane. Mbese twebwe twigira iki kuri aya mateka y'uyu mwana? Uyu mwana wabashije guhamya izina ry'Imana ya Isiraheli akayihamya mu bapagani, by'umwihariko noneho mu rugo rw'umupagani, umuntu wari umutoni ku mwami kandi wari intwari y'Abasiriya bose, kandi uyu mwana abasha guhamya Imana. Ababyeyi, ndashaka ko tuzirikana aya magambo yavuzwe mu gitabo cy'Abami n'Abahanuzi cy'Umwuka w'Abahanuzi kuri paji ya 225. Nanone ni cya gice cya Namani, iki gice cya 20, avuga ngo imico y'uwo muja wari waratwawe bunyago, uko yitwaraga muri urwo rugo rw'abapagani, ni igihamya gikomeye kigaragaza imbaraga z'uburere bw'ibanze butangirwa mu miryango. Mbese ni ubuhe burere duhereza abana? Mbese ni ikihe cyigisho twigisha mu miryango yacu? Ndashaka kugira ngo turusheho kubitekereza. Nta nshingano ihanitse iruta yahawe ababyeyi b'abagabo n'abagore mu kwakira no kurera ngo no gutoza abana babo. Ababyeyi bagomba kwita cyane ku mfatiro z'imyitwarire n'imico ahazaza h'abana babo hashingiye cyane ku rugero babaha n'inyigisho babigisha. Bavandimwe, iki gihamye naragisomye numva kirakomeye cyane. Abana bacu bashingiye ahazaza habo hashingiye ku burere tubahereza ndetse n'inyigisho. Rero Namani yaje kumvira uyu mwana, hanyuma afata gahunda yo kugenda, hanyuma ajya mu gihugu cy'Abisirayeli, ajya kureba umuntu w'Imana yarabwiwe, kandi uwo muntu w'Imana ni Elisa. Hanyuma Namani agezeyo yabwiwe kujya muri Yorodani akibira inshuro zirindwi. Mbese abyemera? Igisubizo ni wowe. Hari kenshi natwe tubwirwa, kandi uko duteraniye aha ngaha ndabona ni device z'abantu 66. Ndizera ko turi benshi cyane. Natwe twemeye inzira itujyana ku gakiza, kandi iyo nzira twarayibonye ni Yesu Kristo. Yohana n'intumwa barabihamije ngo ubu twiboneye twebwe ubwacu tukamukoraho n'intoki zacu. Ubwo Namani yabwirwaga kwiyuhagira muri Yorodani, ubwibone bwe bwakozweho. Birumvikana? Ubwo Namani yabwirwaga kwiyuhagira muri Yorodani, ubwibone bwe bwakozweho, maze muri ako kanya n'isoni ngo maze muri uko gukorwa n'isoni no kumva abwiwe icyo atari yiteze, arasakuza ati, mbese inzuzi z'Idamasiko, Abana na Afapa ntiziruta ubwiza amazi yose y'Isirayeli? Sinabasha kuziyuhagiramo ngo nkumanuke. Nuko arahaguruka arigendera arakaye. Namani ngo ubwibone bwe bwakozweho igihe yabwirwaga kugenda muri Yorodani akiyuhagira. Ubwibone bwe bwageze gute bwakozweho? Reka mbasharinge aya magambo, arambwira niba muri kureba screen. Mbese screen muri kuyireba? Ndizera muri kuyireba. Ngo ubwibone bwe bwageze gute bwakozweho? Ubwo Namani yabwirwaga kwiyuhagira muri Yorodani, ubwibone bwe bwageze gute bwakozweho? Umaze mukorwa n'isoni no kumva bwiwe icyo atari yiteze, arasakuza ati, mbese inzuzi z'Idamasiko, Abana na Afapa ntiziruta ubwiza amazi yose y'Isirayeli? Namani yakozweho nk'uko natwe dukorwaho kenshi cyane. Ngo Namani yari yiteze ko
ari bubone kwigaragaza gutangaje kw'imbaraga zo mu ijuru. Yaravuze ati, nahoze ngira ngo ari busohoke ahagarare atakambira izina ry'Uwiteka Imana ye, arembarembye n'intoki hejuru y'ibibembe ngo ankize. Urumva icyo Namani yari yiteze? Akenshi inzira uba witeze ntabwo ariyo ijuru, ntabwo ari ijuru ryateganyije. Mbese wemera gukora icyo ijuru cyose risaba? Mbese icyo rigusaba? Umutima w'ubwibone wa Namani wari yigometse wanga gukurikiza amabwiriza yose atanzwe na Elisa. Umutima we wagize gute? Warigometse hanyuma yanga gukurikiza amabwiriza yose atanzwe na Elisa. Inzuzi zavuzwe n'uwo mutware w'abasirikare b'Umusiriya zari nziza bitewe n'udushyamba twari ku nkengero zazo, kandi abantu benshi bajyaga ku nkengero z'izo nzuzi bajyanywe no gusenga ibigirwamana. Ntabwo kumanuka akajya kuri kamwe muri izo nzuzi byari gukoza isoni cyane Namani, nyamara yashoboraga gukira gusa ari uko akurikije amabwiriza yihariye umuhanuzi yari yamuhaye. Kumvira n'umutima wose byonyine nibyo byajyaga gutuma ibyo yifuza bibaho. Bavandimwe, natwe turifuza gukira ibibembe, kandi ibyo bibembe ni ibyaha. Ibyo bibembe ntabwo dushobora kubikizwa, ntabwo dushobora kubyezwaho, ntabwo dushobora kwezwaho ibyaha byacu byose tutageze iki kintu kumvira n'umutima wacu wose. Mbese twiteguye kumvira? Mbese turi mu nzira twemeye gukomeza kugira ngo tugere kure wa wundi ugomba kudukiza? Icyo ni ikibazo uri bwibaze nanjye nkibaza, kandi tukaza gusubiza mu mitima yacu. Mbese uhagaze ute muri iyi nzira? Bavandimwe, Imana ikoresha uburyo bwose. Murebe namwe, Namani wari umutoni, Namani wari intwari, yabwirijwe n'umukobwa, umwana mutoya, aramubwiriza hanyuma amuyobora ku nzira y'agakiza. Mbese weho wabibwiye ute? Ni igitabo se? Birashoboka. Ni umubwiriza se? Birashoboka. Ni igitangaza cyakubayeho ku buzima se kigatuma wemera kuyoboka iyi nzira? Nize amagambo akomeye kuri Nowa ngo yabonaga umwana we ukuntu yiringira se, bituma nawe yiringira Imana. Mbese weho ni igiki cyakuyoboye? Niyo duteshutswe, niyo tugeze kutumvira, Imana ntabwo idutererana. Haleluya. Ndagira ngo mungaragarize ko turi kumwe. Niyo duteshutse, niyo tuvuye mu nzira, cyangwa se niyo dukomwe mu nkokora, ntabwo Imana idutererana, ahubwo ikomeza kubana natwe. Namani wabwirijwe na uriya mwana akayemera kuyoboka iyo nzira, yageze aho arangije arinangira. Hanyuma muri uko kwinangira ahitamo gusubira inyuma. Hanyuma asubiye inyuma kubera ko yumvaga ko ari buze kubona umuntu, ari buze kubona umubwiriza, ari buze kubona umuhanuzi w'Imana, umuntu w'Imana aje akamukoraho, aje agatakamba, agasenga. Ntabwo yemeye, ntabwo gukira bidusaba ikintu gikomeye cyane. Ntabwo bidusaba kugira ngo turare amajoro, ntabwo bidusaba kugira ngo tugende twi Martin Luther we ngo yamaze igihe kinini yibabaza. Ntabwo bidukeneye kugira ngo twibabaze. Oya, ntabwo bikeneye kugira ngo twibabaze. Bavandimwe, reka dushimire Imana cyane, kandi turushaho gushikama cyane muri iyi nzira. Namani rero ubwo yangaga gukomeza ngo ajye mu mazi yiyuhagire, yasubiye inyuma. Ibyanditswe byari byaravuze ngo abagaragu ba Namani, reka mbibashayaringe namwe mubisome, mbibashayaringe. Ubwo Namani ngo abagaragu ba Namani. Mbese turi kumwe nizera turi kumwe. Ngo abagaragu ba Namani baramwinginze kugira ngo akore ibyo Elisa ategetse. Baramubwira bati, data, iyaba uwo muhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye ntuba wagikoze? Yari kugikora? Nkanzwe kukubwira ngo iyuhagire uhumanuke. Ukwizera kwa Namani kwarageragezwaga muri icyo gihe, ari nako
ubwibone bwarwaniraga gutegeka. Nyamara ukwizera kwaratsinze. Amen. Kwizera kwageze gute? Kwaratsinze. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ukwizera kwageze gute? Kwaratsinze. Maze umusiriya wishyiraga hejuru ari ku bwibone bw'umutima we, bityo aca bugufi yumvira ubushake bw'Uwiteka bwari bwahishuwe. Nuko yibira karindwi muri Yorodani nk'uko uwo muntu w'Imana yari yamutegetse, kandi ukwizera kwe kwaragororewe. Uwo mwanya umubiri we uhinduka uwo mwana mutoya arahuma. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Uwo mwanya ukwizera kwe kwagize gute? Kwaragororewe. Ukwizera kwe kwaragororewe. Amen. Turi kumwe. Ukwizera kwa Namani kwaragororewe, kandi uwo mwanya umubiri we urahinduka. Uhinduka nk'umwana mutoya, ibibembe bye birakira, hanyuma yongera kugira umubiri yongera kuba umuntu muzima. Kandi icyo ni cyo natwe dusabwa ngo emere ubikore, kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Nshuti zanjye bavandimwe, icyo dusabwa ni iki ngiki? Emere ubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Nibyo bidukwiriye kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Kumvira, nitutumvira ntabwo tuzigera dukizwa. Nitutumvira ntabwo tuzigera tuzamuka ikirere. Mbese weho uhagaze hehe? Ntabwo Imana yadutereranye. Ntabwo Imana yatwohereje umubwiriza umwe. Ntabwo Imana yatwohereje umucyo w'igice. Ahubwo Imana yaduhaye umucyo wuzuye. Mbese uhagaze hehe? Mbese ugejeje hehe uwumvira? Ni ikibazo ubazwa, kandi ni ikibazo nanjye mbazwa, kugira ngo twumvire kandi tuyoboke inzira. Emera ubikore, kuko ari byo bidukwiriye ngo dusoze gukiranuka kose. Aya magambo yabwiwe uyu munsi turayabwirwa. Emera ubikore, ni njye nawe. Twemere tubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Namani yaragerageje. Mbese muzi ko ari Namani wageragejwe wenyine? Igisubizo ni wowe. Namani ntabwo ari wenyine wageragejwe. Namani amaze gukira, Elisa nawe yahuye n'ikigeragezo. Kandi icyo kigeragezo nicyo natwe duhura nacyo. Amen. Ikigeragezo yaragerageje, kandi Elisa yaratsinze nk'umuntu w'Imana. Tumwigiraho iki? Reka mbasharing. Hanyuma Namani ngo agarukana n'abantu be bose kuri uwo muntu w'Imana. Namani agarukana. Mwambabarira gatoya. Ngo agarukana n'abantu be bose kuri uwo muntu w'Imana yishimye cyane, maze avuga ijambo ryo gushima Imana agira ati: noneho menye ko nta yindi mana iriho mu isi yose keretse muri Isirayeli. Amen. Bavandimwe, aya magambo ni meza cyane. Mbese hari ubwo wari wayavuga? Uyu mwanya ni uwawe, ni uwawe wo guhamya Imana. Uyu mwanya ni uwawe nawe, kugira ngo umenye ko nta yindi mana iriho, nta wundi ushobora kugukiza, nta wundi wadukiza ibi byaha, nta wundi watwunganira muri uru rugendo, nta wundi wadufasha muri runo rugendo rukomeye usibye Imana yonyine, Imana ya Isirayeli. Kandi yiteguye kubana natwe. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Byari umugenzo w'Abisirayeli ndetse no mu bakera bose yuko habaho gushimira, ndetse n'ubu ngubu biriho, kandi ni ikintu cyiza cyane. Yesu nawe yakizaga abantu, akagenda akababwira ati: genda wiyereke nde? Abatambyi. Genda wiyereke abatambyi. Mbese weho uhagaze hehe? Mbese weho uhagaze hehe? Ngo nk'uko umugenzo w'icyo gihe wari uri, kandi noneho Namani yasabye Elisa kwemera impano y'agaciro kenshi yaramuzaniye, ariko umuhanuzi Elisa yaranze. Ibyari ibyo kwakira ibihembo ku mugisha Imana ubwayo mu buntu bwayo
yari yatanze. Elisa aravuze ati nkurahiye Uwiteka uhoraho uwo nkorera nta kintu cyose ndi bwakire. Namani umusiriya aramwinginga ngo abyakire, ariko Elisa arabyanga. Mbese wowe wahatuye kwakira iby'isi bingana iki? Mbese wowe iki kigeragezo wagitsinze kangahe, cyangwa se cyakugezeho inshuro zingahe? Bavandimwe, Elisa nawe yaratsinze, kandi iki kigeragezo ntabwo ari Elisa wenyine wagitsinze, ahubwo na Daniyeli yaragitsinze. Mbese mwibuka igihe umwami Belushazari yabonaga urutoki rwandika ku rusika? Inyandiko yanditswe ku rusika yananiwe abantu bose ku buryo kuyisoma byabananiye cyane. Hanyuma Daniyeli niwe wenyine washoboye gusoma izo nyandiko. Igihe yajyaga gusobanurira umwami, kuzimusomera no kuzimusobanurira, umwami yamuhaye iby'isi, aramubwira ati urabo ubutware ndabukugabira, urabona uraba ukomeye mu butware bwanjye. Ariko Daniyeli yasubije ngo iki? Daniyeli akoreshejwe n'ibyo tubisoma mu gice cya 20 cya 43 muri iki gitabo cy'abami n'abahanuzi. Abafite igitabo muze kugisoma, ntabwo page zikunda guhura. Nakoresheje online estate ya Ellen White, niho naje gukoresha. Izi page zishobora kutaza guhura, ariko abafite igitabo cyangwa se n'izindi ndimi zindi versions bareba igice cya 43. Ngo Daniyeli akoreshejwe n'ibyo umwami yaramusezeraniye, adakoreshejwe sorry ngo Daniyeli adakoreshejwe n'ibyo umwami yaramusezeraniye, yahagararanye ishema n'isheja by'umugaragu w'Imana isumba byose. Yahagaritswe no kuvuga amagambo yo gushyeshya, ahubwo yahagurukijwe no gusobanura ubutumwa bw'amakuba. Yaravuze ati impano zawe uzigumanire kandi ingororano zawe uzihe undi. Ariko ndasomera umwami iyi nyandiko musobanurire impamvu yayo. Muvandimwe, ari we uteze iki kigisho amatwi uyu mwanya, cyangwa se n'uzacyumva nyuma yaho, mbese we ntabwo waba waraguriwe kugira ngo utavuga ukuri nk'uko kuri? Ntabwo amahirwe yawe ararenga. Muvandimwe, ni igihe cyawe cyo kugira ngo wongere utangire ukomeze urugendo, kandi urwo rugendo ni rwo rutujyana muri paradizo yo mu ijuru. Daniyeli yari amaze kumenya aho iherezo ry'ubwami bwe bugeze, ubwami bw'umwe bwa Belushazari. Kandi Daniyeli yamukoreye ikintu gikomeye cyane, natwe kenshi tugenda tubwirwa ngo umuhanuzi Daniyeli yabanje kwibutsa Belushazari ibyo yari azi neza, ariko bitari byaramwigishije amasomo yo kwicisha bugufi aba yaramukijije. Bavandimwe, ni kangahe mbese twebwe twigira ku mateka? Ni byinshi tuzi, mbese twebwe tugira igihe cyo kubyigiraho? Mbese tugira umwanya wo kwigira ku mateka? Daniyeli yavuze iby'icyaha cya Nebukadinezari aramukimwibutsa no kugwa kwe, kandi amubwira iby'uko Uwiteka yamugiriye n'ubutware n'icyubahiro yamuhaye, urubanza Imana yamuciriye kubera ubwibone bwe, ndetse n'uko nyuma yaho yaje kuzirikana ububasha n'imbabazi by'Imana ya Isirayeli. Amen. Nebukadinezari ntabwo yigeze apfatiha, kuko yahamije ubwe ko nta yindi mana, kandi nta yindi mana yarinze apfata nta yindi mana yongeye gukorera usibye Imana yo mu ijuru. Mbese twebwe amateka atwigisha iki, kandi tuyigiraho iki? Mbese hari ubwo wigeze uyigiraho amateka? Wigeze uyigiraho ni kenshi, kandi si ngombwa ngo ujye kumenya ibya kera no mu myaka 10 yawe ishize cyangwa 5 ishize. Hanyuma yawe hari ibyo wigiyeho, hari ibitangaza Imana yaguhereye kweretse, hari imbaraga z'Imana wabonye, mbese weho usigiraho iki? Hari icyo ujye uzigiraho? Bikwigisha iki? Bikwibutsa iki? Ni ibya nahacu kugira ngo tubyige. Nahacu kugira ngo twigire ku mateka, kubera yuko nibyo bidukwiriye kugira ngo twibuke kandi twizere kandi tumenye ikitwe. Reka dukomeze.
Daniyeli yatsinze icyo kigeragezo kandi natwe dusabwa gutsinda ku rugero nk'urwo batsinze ndetse no kubasumbya. Daniyeli yavuze ashize amanga kandi ashimangira maze acyaha Belushazari. Kubwo gukiranirwa kwe gukomeye yagaragarije umwami icyaha cye amwereka kuba yarize, nyamara ntabe yarabyize. Belushazari ntiyari yarasomye neza ibyabaye kuri sekuru kandi ntiyumviye n'umuburo w'ibyamubayeho byari bifite ubusobanuro bukomeye kuri we. Yari yarahawe amahirwe yo kumenya no kubaha Imana nyakuri, ariko ntiyari yarayitayeho, bityo yari agiye gusarura ingaruka zo kwigomeka kwe. Amagambo akomeye cyane. Bavandimwe, reka natwe twigire ku mateka, kandi iyi ni inshingano yacu ya mbere, ko dukwiriye kwigira ku mateka. Mbese amateka tuyigiraho iki? Tubonye Namani wari umutoni, Namani wari umubembe, wabanje kwinangira ngo ubwibone bwe bwe bukozweho, ariko Namani yaje gusoza yihannye. Namani yaje gusoza amenya Imana ya Isirayeli. Mbese wewe uhagaze hehe? Twabonye Elisa wageragejwe kandi ageragerezwa ku butunzi ndetse n'icyubahiro, hanyuma kandi tukabonye Daniyeli nawe wageragejwe atyo ku butunzi n'icyubahiro, ariko bose baratsinze. Mbese wowe kwizera kwawe kwageragerejwe he? Mbese kwageragerejwe ku cyubahiro? Mbese kwageragerejwe ku butunzi? Tugiye gukomeza tubirebaho, tugiye kureba ku rugero twahawe na Yesu Kristo, kandi inshingano yacu ya mbere, ya kabiri, ni ukunesha nk'uko Yesu yanesheje. Kandi mu mateka, nk'uko tumaze kubibona, twabonye Daniyeli wanesheje, tubona Elisa, tubona ndetse na Namani banesheje ikigeragezo cyabo. Mbese twebwe ikigeragezo cyacu dusabwa gukinesha ku rugero rungana iki? Natwe ndetse nawe turageragezwa mu buryo butandukanye, ariko dusabwa kunesha nk'uko Yesu yanesheje. Mu gitabo cya Matayo, ndizera mugifite Bibiliya zanyu, mu gitabo cya Matayo, ubutumwa bwiza bwa Yesu nk'uko bwanditswe na Matayo, mu gice cyawo cya kane, tubona Yesu ageragezwa ajyanwa mu butayu. Kandi ikigeragezo cye cya mbere cyaje ari ukugeragerezwa ku nda. Yageragerejwe ku nda, ni ikigeragezo cyatsinze ababyeyi bacu ba mbere, ariko Yesu yaduhaye urugero rwo kugitsinda. Daniyeli, dusoma muri Matayo, ahageze igice cya kane, Matayo igice cya kane, ngo Yesu ageragezwa na Satani. Maze Yesu ajyanwa n'umwuka mu butayu kugeragezwa n'umwanzi, amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya abona gusonza. Iminsi 40 n'amajoro 40 atarya abona gusonza. Yego, urakoze cyane muvandimwe kudusharinga. Urakoze cyane. Turi gusoma. Yamaze iminsi 40 ku murongo wa kabiri, amara iminsi 40 n'amajoro 40 atarya abona gusonza. Umushukanyi ku murongo wa gatatu aramwegera aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Bavandimwe, ahari ikintu gikomeye cyane, gushidikanya. Niba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye ahinduke imitsima. Yesu yageragejwe bwa mbere, agerageshwa gushidikanya. Mbese weho, kandi yageragerejwe ku nda. Niba uri umwana w'Imana, ese weho ntabwo ujya ugeragezwa? Dusoma mu nyandiko z'ibanze ngo umwanzi aramuzamura. Ngo ni mu butumwa bwatoranijwe, igice ni cya 29. Ngo igihe Yesu yinjiraga mu butayu yari agoswe n'ikuzo rya se. Mu gihe yari atwawe no gushidikanya,
ngo mu gihe yari atwawe no gushyikirana n'Imana, sorry, kamba sharinge aya magambo, ni mu butumwa bwatoranijwe. Hari igihe kuri benshi bitahita borohera gufata ibitabo aho biba biri mu bubiko, reka mbaya nyabasharinge. Yego. Turasoma ngo ni mu butumwa bwatoranijwe, mu butumwa bwatoranijwe kuri paje y'ijana na mirongo inani, ijana na mirongo inani na kabiri. Twahageze, musome ngo igihe Yesu yinjiraga mu butayu yari agoswe n'ikuzo rya se, mu gihe yari atwawe no gushyikirana n'Imana. Se nawe ujya utwarwa no gushyikirana n'Imana? Mu gihe Yesu yari atwawe no gushyikirana n'Imana, yazamuwe mu mbaraga zirenze ubunyantege bwa muntu, nyamara iryo kuzo ryaje kumuvaho maze ararekwa ngo ahangane n'ibishuko. Igishuko cyamugeragaho buri mwanya, kamere ye ya kimuntu yahindishwaga umushyitsi n'urugamba rwari rumutegereje. Mu minsi mirongo ine yiyirije ubusa kandi arasenga, mu gihe yari afite intege nke kandi arembejwe n'inzara, yarananiwe kandi acitse intege kubw'umubabaro wo mu ntekerezo, kuko mu maso he hononekaye ntihase n'aho umuntu, n'ishusho ye yononekaye ntihise n'iy'abana b'abantu. Iki gihe cyari amahirwe ya Satani, nibwo yatekereje ko ashobora kunesha noneho agutsinda Kristo, niko umwanzi yibwiraga. Uwo wari wigeze nka marayika w'umucyo yasanze Umukiza nawe agira ngo ni igisubizo cy'amasengesho ye, kandi ubutumwa yari amuzaniye n'ubu ngubu: niba uri umwana w'Imana, tegeka aya mabuye ahinduke umutsima. Nkuko tubisoma muri Matayo igice cya kane umurongo wa gatatu, Yesu yahanganye na Satani muri ayo magambo ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ry'Imana, n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana. Muri buri gishuko cyose intwaro yarwanishaga yari ijambo ry'Imana. Satani yasabye Kristo gukora igitangaza nk'ikimenyetso cy'ubumana bwe, ariko icyari gusumba igitangaza ngo ariko icyari gisumbye ibitangaza byose aricyo kwishingikiriza kuri iryo jambo ngo Uwiteka aravuga ngo cyari ikimenyetso kitashoboraga kuvuguruzwa. Igihe cyose Kristo yishingikirizaga kuri iri jambo, umushukanyi nta mahirwe yo kumutsinda yari kugira. Amen. Bavandimwe, turasabwa kunesha nk'uko Yesu yanesheje, kandi tubona ko Yesu yanesheje. Nibyo tumaze gusoma mu butumwa bwatoranijwe, yanesheje ngo handitswe ngo, kandi turasoma ngo ikimenyetso cyo guhindura, cyo gukoresha ubumana bwe cyari kuba gikomeye cyane, ariko ngo tubona ko kwishingikiriza ku byanditswe byera cyari ikintu kitari gutuma Satani amunesha. Ngo igihe cyose Kristo yishingikirizaga kuri iri jambo, umushukanyi nta mahirwe yo kumutsinda yari kugira. Amen. Turi kumwe? Reka tuganire. Mbese turi kumwe? Mubinyereke ko turi kumwe. Hari igihe akenshi abantu baba bari mu miryango ugasanga konsantarasiyo yabaye nkeya, ariko dukwiriye kuba mu munsi tugahimbaza, tukegerana n'Imana, tukumva ko kuko imitima yacu yegeranye n'Imana. Mbese turi kumwe? Ingingo ya kabiri twabonye, mwitwibukiranya ko ingingo ya mbere ni uwo kwigira ku mateka, kandi ingingo ya kabiri twabonye, cyangwa se inshingano yacu twabonye ya kabiri, ariyo dusabwa kugira ngo njye nawe dukore kugira ngo dusoze gukiranuka kose, ni ingingo ivuga ngo tugomba kunesha nk'uko Yesu yanesheje. Yesu mu bigeragezo byose yahawe yanesheshe ngo
handitswe ngo amen. Niyo ntwaro. Ntibisaba kugira ngo werekane kushoboye ibintu bikomeye cyane. Ntibisaba kugira ngo werekane ko wize amashuri. Ntibisaba kugira ngo werekane ko ufite imbaraga. Ntibisaba kugira ngo werekane ko ufite ubwenge burenze ubw'abandi. Oya, cyangwa se icyubahiro cyangwa se amafaranga. Oya, handitswe ngo. Bavandimwe. Abo twiganye mu muryango mu gitondo twize ikintu gikomeye cyane. Yesu asoza ubutumwa bw'isitero rya Efeso aravuze ngo unesha nzama kwicara nanjye muri paradiso. Isi ishobora kukubera nziza kubera ibyo uri kuyibonamo, kubera ubutunzi yifitemo, ariko paradiso irayihebuje kuko byose byaremwe n'Uwiteka. Ubizirikane ko ari isi yaremwe n'Uwiteka kandi na paradiso Uwiteka niwe wayiremye. Kandi icyo tubwirwa, icyo Yesu yatubwiye, mu isi turi kumwe nawe kandi muri paradiso irushaho kuba nziza, byose niwe wabidusezeranye. Uko isi yakuryohera, isi uko yakuryohera kose, uko wayibamo kose, paradiso irayihebuje. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Rero tuzirikane iki ngiki, icyo wakwishingikirizaho cyose ni ubusa mu gihe cyose utishingikirije ku ijambo ry'Imana. Mu kigeragezo Yesu yahawe, reka dusabe host adufashe gufunga kamera z'abandi kugira ngo twese tube hamwe. Hari igihe Satani yurira ku tuntu dutoya bigatuma turangara. Murakoze. Nibyo ndimo mvuga, icyo dusabwa ni ukubana n'Imana kandi tukishingikiriza kuri handitswe ngo. Ntimwishingikirize kuri position ufite muri iyo sosiyete. Oya, nta kivuze, habe na gato, nta na kimwe. Ikindi kigeragezo Yesu yageragerejweho ni ugushidikanya ubutunzi no gushidikanya. Turasoma ngo mu nyandiko z'ibanze, ndizera muri buze gufata umwanya mukiga bino bigeragezo Yesu yahawe mu gice cya kane cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu nk'uko bwanditswe na Matayo. Ndabizi ko muze kubifata umwanya mu byige, ariko muri make ikindi kigeragezo Yesu yahuye nacyo ni ugushidikanya. Niba uri umwana w'Imana, ese urabishidikanya? Ese aho uri ushidikanya ko uri umwana w'Imana? Ntushidikanye, uri umwana w'Imana. Amen. Ntushidikanye, uri umwana w'Imana. Ntushidikanye ngo ugeragezwe Satani akwereke. Nasomye kuri Martin Luther, nongera kwiga kuri Hus na Jerome. Ni ibyigisho bya mbere byiza cyane. Hari igihe usubira inyuma, hari igihe ushobora gukora ikintu kikakubera kibi cyane, hari igihe ushobora gukora ikintu ukavuga uti Imana yanditse, Satani nawe akakuneshesha izo ntekerezo. Muvandimwe, ushidikanye, uri umwana w'Imana. Amen. Ntushidikanye, Yesu yaraducunguye. Amen. Ntushidikanye, ahubwo komeza utere imbere, songa mbere, komeza ugende imbere. Nk'uko Namani yavuye i Siriya akagera ku muntu w'Imana, n'urugendo runini cyane. Icyo twigisha nawe, komeza, ntushidikanye. Dusoma mu nyandiko z'ibanze, ni paji y'133 ku gika cya mbere, ngo umwanzi aramuzamura mwereka ubwami bwose bwo mu isi mu kanya gato. Aramubwira ati, ndaguha ubu butware bwose n'ikuzo ryabwo, kuko ari njye wabuguhaye. Turi gusoma mu nyandiko z'ibanze. Hanyuma kandi ngo mbugabire uwo nshaka wese. Nuko nupfuka mukandamya buriya bwose burabo bwawe. Yesu aramusubiza ati, mva inyuma Satani, kuko byanditswe ngo uramye Uwiteka Imana yawe aba ariyo ukorera yonyine. Satani yavugaga ko ubwami bw'isi ari ubwe, kandi ko ashaka kumvisha Yesu ko imibabaro ye yose ishobora kuvaho, ko adakeneye gupfa kugira ngo akunde abone ubwami bw'isi, ko ahubwo namuramya azahabwa ibyo mu isi byose, kandi akanahabwa ikuzo ryo kubitegeka. Murumva iki kintu? Yeretse Yesu ko ntabwo bikeneye kugira ngo upfe kugira ngo ibi bintu byose ubihabe. Amen. Yesu abwira abigishwa be ngo muri Matayo igice cya
makumyabiri n'umunani yabwiye abigishwa be ngo nuko mugende ngo nahawe ubutware bwo mu isi yose. Amen. Dushimira Imana ko Yesu yatuneshereje. Satani yamweretse ko ngo ntabwo bisaba kugira ngo upfe kugira ngo uhabwe ubu butunzi kugira ngo uhabwe isi yose. Birikumvikana? Hari inzira Imana yateganyije kugira ngo umuntu w'Imana agere ku rugero rushyitse. Ese Satani we ntaza kukwereka iyindi nzira? Mu gitabo cy'umugenzi niho tubona ko hari bamwe bagiye batanyuze mu irembo riranusukirwaho, hari abagiye binjira muri twa tuyira dushamikiye kuri ya nzira. Bavandimwe, twemere kunyura mu nzira, inzira yateganyijwe n'Imana. Ngo nyamara Yesu yahagaze ashikamye, yari azi neza ko kubwo gutanga ubugingo bwe igihe kizagira agacungura ubwami bw'isi akabunyaga Satani, ndetse ko na nyuma y'igihe gito abo mu ijuru bose n'abo ku isi bazamuyoboka. Yahisemo imibereho yuzuye imibabaro, apfa urupfu rubi nk'uburyo bwagenwe na se kugira ngo abe umuragwa wemewe n'amategeko ahabwa ubwami bwo ku isi, kandi ngo abwegurirwe bube ubwe ubuziraherezo. Satani nawe azashyirwa mu maboko ya Yesu ngo amurimbuze urupfu ubutazongera kubuza amahoro Yesu cyangwa intungane zizaba ziri mu bwiza. Amen. Muvandimwe, we gushidikanya ngo Satani atuneshe, oya. Ngo ariko kwizera ntawe guhuriye no gushidikanya. Tubisoma mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose, ni paji ya 76 w'igika cya kabiri. Ngo kwizera ntawe guhuriye no gushidikanya. Ufite kwizera by'ukuri niwe ubasha kunesha gushidikanya. Amen. Ufite, turi kumwe mbese, ufite kwizera niwe ubasha kunesha gushidikanya. Kandi bavandimwe, turusheho kwiga cyane kugira ngo tubashe kunesha. Ikigeragezo cya nyuma Yesu yahawe ni ikigeragezo gishingiye ku cyubahiro, kandi icyo cyubahiro natwe dushobora kunesha, dushobora kugeragezwa, kandi niko biri. Benshi muri twe tugeragereshwa icyubahiro uko kubonwa muri sosiyete. Ellen White yaranditse mu gitabo cy'Uwifuzwa ibihe byose, igice cya 13 cyitwa kunesha, ngo ubwo umushikanyi yasezeraniraga Kristo ubwami n'ikuzo by'isi, yasabaga Kristo ko yakwiyegurira ubwami bw'isi maze agahabwa ubutware bwari ubwa Satani. Ubwo nibwo ubutware bw'ibyiringiro bw'Abayuda bari burangamiye. Abayuda bari barangamiye ubutware bwo ku isi, ndetse natwe niko bimeze, turangamiye ubutware bwa hano ku isi. Ariko dusabwa kunesha nk'uko Yesu yanesheje. Bavandimwe, dusabwa kunesha. Hari ikintu kimwe nshaka ko tuzirikana cyanditswe mu bakurambere n'abahanuzi ku byerekeranye n'icyubahiro ndetse n'ibyo duhereza agaciro. Rero yaravuze ngo iyaba abantu bahaga agaciro gake ibintu bidasanzwe bakimenyereza ibyoroheje, baba barashyikira uyu mugambi Imana yabaremanye. Bavandimwe, aya magambo muri kuyumva? Mbese muri kuyumva? Reka nyabasharinge kugira ngo tuyasomane. Turi kumwe? Reka tuyasome. Iyaba abantu bahaga agaciro gake ibintu bidasanzwe, tukabihereza agaciro gake, bakimenyereza ibyoroheje, baba barashyikiriye umugambi Imana yabaremeye. Ubwibone no kwikuza ntibyajya binyurwa, ariko abanyabwenge ngo ubwibone no kwikuza ntibijya binyurwa ariko abanyabwenge nyakuri umunezero wabo uzakomoka mu kwishimira ibyo Imana yabahaye. Amen. Bavandimwe, reka twige cyane kandi twishingikirize cyane ku byanditswe byera, ndetse kandi twigire ku rugero Yesu yatanze, urugero rwo kunesha, kandi nibyo dusabwa kugira ngo tuneshe nk'uko Yesu yanesheje. Ikintu cya gatatu cyangwa se inshingano ya gatatu dusabwa kugira ngo
dusoze gukiranuka kose, kandi ibyo ni byo dusabwa kugira ngo twemere kubikora. Ni ukwiga ibyanditswe byera. Kwiga ibyanditswe byera. Dusoma mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe, ni kuri paje yaho ya 325, ni icyigisho cya nyuma, ni icyigisho cya 65, ni icyigisho cya 65, ubutumwa bwatoranijwe, umugabane wa mbere. Turasoma ngo Kristo yari yaratanze imarigarita. Kristo yari yaratanze imarigarita. Kristo yari yaratanze imarigarita. Z'ukuri gukomeye. Ariko abantu bari baraguhambiriye mu bishingwe by'ubupfumu by'intekerezo no kwihenda. Yari yarabahesheje, yari yarabagejejeho amagambo y'ubugingo, ariko ntibabeshejweho n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana. Agahinda gakomeye cyane. Yari yarabonye ko abari mu isi batashoboraga kubona ijambo ry'Imana, kuko ryari ryaratwikiriwe n'imigenzo y'abantu. Yazanywe no kugaragariza isi akamaro k'isano iri hagati y'ijuru n'isi, no gushyira ukuri mu mwanya wako. Yesu wenyine ni we washoboraga guhishura ukuri kwari ngombwa ko abantu bakumenya, kugira ngo bamenye kwakira agakiza. Yashoboraga gusa gushyira muri gahunda y'ukuri, kandi byari umurimo we kugutandukanya n'ikinyoma no kugaragariza abantu mu mucyo wako w'ijuru. Amen. Bavandimwe, ndabizi ko uko turi aha ngaha tugira igihe cyihariye cyo kwiga ijambo ry'Imana. Tugira igihe cyihariye cyo kwiga ijambo ry'Imana. Ariko icyo tugomba kuzirikana ni kimwe, ngo kwimenyereza ijambo ry'Imana ni byo byiringiro byacu byonyine gusa. Muvandimwe, twasomye ko Yesu yanesheshije ijambo ry'Imana. Mbese uzanesheshe ijambo ry'Imana utaryiga? Biragusaba umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana. Biradusaba umwanya wo kwiga ijambo ry'Imana. Kwimenyereza ijambo ry'Imana nibyo byiringiro byacu byonyine gusa. Abishishingikiriza gushakashaka mu byanditswe ntibazigera bemera ibishuko bya Satani nk'ukuri kuvuye ku Mana. Amen. Abo ni abishingikiriza ku ijambo ry'Imana. Abishingikiriza ku byanditswe byera ntibazigera bemera ibishuko bya Satani nk'ukuri kuvuye ku Mana. Nta n'umwe ukwiriye kujya impaka n'umwanzi w'Imana na Kristo kubikwiriye cyangwa se ibidakwiriye. Ntabwo dukwiriye kujya impaka ku byo ijambo ry'Imana ritigeze rigira icyo rivugaho. Ibyo dukeneye byose kugira ngo dukizwe biboneka mu ijambo ry'Imana. Umunsi ku wundi dukwiriye kugira Bibiliya umujyanama wacu. Amen. Umunsi ku wundi dukwiriye kugira Bibiliya umujyanama wacu. Mu butumwa bwatoranijwe volume ni ya mbere kuri paje 142 igice ni cya 29. Ndabizi muze gufata umwanya tubyige biruseho. Hari ikindi kintu cyankozeho cyane, nagiriye umugisha wo kukimenya muri iki cyumweru nkona kizi. Twize Nikodemu ngo yaje nijoro aza kuri Yesu, hanyuma aramubwira ngo Rabi, aramushyikenga, amubwira amagambo yo kumushyikenga kugira ngo abone uko ayatangira ikiganiro nawe. Ariko Yesu siko we byamugendekeye,
Mbabarira. Yesu ubwo yaganiraga Nikodemu ni amagambo ari mu gice cya 17 cy'uwifuza ibihe byose ipaje y'104 ngo Nikodemu yaje kumukiza atekereza kugirana ikiganiro nawe ariko Yesu amushyirira ku mugaragaro urufatiro rw'amahame y'ukuri yabwiye Nikodemu ati ntabwo icyo ukeneye ari ubumenyi bw'amagambo aya magambo mwizirikane ntabwo icyo dukeneye cyangwa se icyo wowe Nikodemu ukeneye ntabwo ari ubumenyi bw'amagambo gusa kurusha uko ukeneye kongerwa imbaraga mu by'umwuka dukwiriye kwiga ibyanditswe byera ariko ntabwo dukwiriye kugira ibihamya byinshi gusa bitagira icyo bihindura ku mibereho yacu dukeneye kongererwa imbaraga mu by'umwuka ibyanditswe byera bikwiriye kutwongerera imbaraga mu by'umwuka ntabwo ukwiriye kumva ko ushize amatsiko hari igihe abantu biga bakiga bakeneye amatsiko bakeneye gushira amatsiko hari igihe abantu biga ibyanditswe byera kugira ngo babone ibitsinda bagenzi babo kugira ngo babone ikivuguruza mugenzi we wose w'umugambi w'imana ntabwo ukwiriye kumva ko ushize amatsiko ahubwo ukwiriye kumva ko ugize umutima mushya amen ugomba kwakira imibereho mishya ikomoka mu ijuru mbere y'uko unezezwa n'ibyo mu ijuru hatarabaho iyo mpinduka ngo byose bihinduke bishya nta kamaro byaba bifite kuganira nanjye iby'ubutware bwanjye cyangwa umurimo wanzanye mu gihe utarumva ko ukeneye kugira umutima mushya mu gihe utarumva ko ufite umutima mushya ntacyo bimaze kuganira iby'umugambi w'Imana ntacyo bimaze muvandimwe muri aya manywa turabwirwa ikintu kimwe emera ubikore cyangwa se twemere tubikore kugira ngo dusoze gukiranuka kose ikindi kintu dukeneye kumenya ni ubutumwa bw'igihe dusohoyemo cyangwa se ukuri kw'igihe dusohoyemo mbese urashaka gufata igihe dusohoyemo nk'igihe cyahashize icyo gihe ntabwo waba uri mu rugendo rujya imbere uba warabaye ahantu hamwe uba warabaye sitaka ahantu hamwe ntabwo tuba turi imbere ntabwo tuba turi mu rugendo dukomeza kandi buri munsi dusabwa kwezwa mushiki wacu nimugoroba yadusomeye amagambo akomeye amagambo nanjye nize mu butumwa bwatoranije umugabane wa kabiri ngo urugendo rwo kwezwa cyangwa se umurimo wo kwezwa ni umurimo ukorwa buri munsi rero tukwiriye kumenya igihe dusohoyemo rero yataranditse ngo turushaho gusobanukirwa n'igihe turimo ngo turashaka gusobanukirwa n'igihe turimo mu butumwa bwatoranijwe umugabane ni uwa mbere ni igice cya 65 ni kuri paje yaho 325 tugendane ngo turashaka gusobanukirwa n'igihe turimo ndizere mwese turi kubisoma nabo turi kumwana turashaka gusobanukirwa n'igihe turimo ntidusobanukirwa na kimwe cya kabiri cyacyo mwumva agahinda nta nubwo twacyumva kugeza mu cya kabiri mutima wanjye urankubita iyo ntekereje umwanzi duhanganye uwo ari we n'ukuntu tutiteguye neza kumurwanya n'agahinda inshuro nyinshi nagiye nereka ibigeragezo by'abana ba Isirayeli kugira ngo bingaragarize uko ubwoko bw'Imana buzaba bumeze mbere yo kugaruka kwa Kristo uko umwanzi yashatse uburyo bwose agenga intekerezo z'Abayuda niko no muri iki gihe ashakisha guhuma intekerezo z'abagaragu b'Imana kugira ngo be gushobora gusobanukirwa n'ukuri gukomeye n'agahinda muzi urugamba Yesu yarwanye narwo mu gihe cy'Abayuda
umwanzi yari yarahumye intekerezo z'Abayuda. Muziko abagombaga kumufasha mu murimo ahubwo nibo babaye aba mbere mu kumurwanya. Turi kumwe. Abagombaga kumufasha abatambyi, abayobozi b'ubwoko nibo bagombaga gufasha Yesu mu murimo w'ibwiriza gutunga mu murimo ahubwo nibo babaye aba mbere mu kumurwanya. Mbese weho uhagaze hehe? Mbese weho uri gufatanya na Yesu mu murimo uheruka? Ngo Abayuda, ikintu gikomeye, Abayuda bagombaga gufasha Yesu. Abayuda bagerageje gucecekesha ubutumwa bwiza bwari bwarahanuwe mu ijambo ry'Imana. Nyamara ubuhanuzi bugomba gusohora. Uwiteka aravuga ati, dore nzabaherereza umuhanuzi Eliya umunsi w'Uwiteka ukomeye kandi uteye ubwoba utaragera. Umuhanuzi Eliya agomba koherezwa umunsi w'Uwiteka uteye ubwoba utaragera, kandi umunsi uteye ubwoba, umunsi w'Uwiteka, uwo muhanuzi Eliya agomba kuza kugira ngo asanganye imitima y'abana yabase. Hari ugomba kuza mu mwuka no mu mbaraga bya Eliya, kandi naza abantu bashobora kuvuga bati utsimbarara cyane ku byo wigisha. Yemwe, nta n'ubwo usobanukirwa ibyanditswe mu buryo bukwiriye. Reka nkubwire uburyo ukwiriye kwigisha ubutumwa bwawe. Mbese aya magambo ntimuyabwirwa? Abenshi barayabwira. Abenshi bitwa baka, abenshi bitwa abatawe, abataye umurongo w'Imana. Hariho benshi badashobora gutandukanya umurimo w'Imana n'uw'umuntu. Nzavuga ukuri nk'uko Imana ikumva. Kandi ndavuga nti, niba ukomeje gushakisha amakosa no kugira umwuka wo gushaka itandukaniro, ntuzigera umenya ukuri. Yesu yabwiye abigishwa bati, ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubisobanura kubyihanganira. Aya magambo ibwo ibintumwa natwe turabwirwa muri uyu munsi. Ereni wati yaranditse ngo tugomba kujya gushakisha. Hari ijambo yakoresheje ntabikuka neza, ariko turaza kugirirwa umugisha turigereho. Dukwiriye gushakisha ngo ni imambo, tugakoresha imambo, tugacukurisha imambo mu byanditswe byera. Bavandimwe, haracyari byinshi dukeneye kubwirwa muri iki gihe duheruka. Haracyari byinshi by'ukuri kwa Kristo dukwiriye kumenya. Ntabwo bari banejejwe n'ibintu byejejwe kandi bihoraho, ariko Yesu yasezeranye kohereza umufasha wari kubigisha byose ibyo yari yarababwiye byose. Bene data, aya magambo tuyazirikane cyane. Bene data, ntitugomba kwishingikiriza ku muntu. Ikintu kirakomeye cyane. Ntukwiriye na rimwe kwishingikiriza ku muntu. Hari igihe kenshi abantu bagwa muri uyu mutego. Nta handi ibyanditswe byera. Ntukwiriye kwishingikiriza ku muntu. Hari igihe kenshi umuntu ategereza se runaka yafashe umwanzuro, ngewe nafata umwe. Ibyo bintu we kwishingikiriza ku muntu. Ibyanditswe byera, kandi ibyanditswe byera byonyine. Ndetse Yesu Kristo yadusigiye mu kabera kugira ngo tuyobore. Ariko nanone twasomye ngo ntushobora kunesha, ntushobora gutsinda igishuko na kimwe mu gihe utishingikiriza ku byanditswe byera. Twabonye ngo Yesu yari yarasabanye n'Imana mu minsi 40 n'amajoro 40, ariko ngo iryo kuzo ryaje kumuvaho asigarana umubiri wa kimuntu. Uwo natwe twambaye. Mbese yishingikirije ku muntu? Yishingikirije kuri handitswe. Umwana w'umuntu ashobora kugwa. Umwana w'umuntu ashobora kuva mu byanditswe byera. Umwana w'umuntu ashobora kugurwa agatambukira. Kandi ibyabayeho nibyo bizongera kubaho. Ntugomba na rimwe kwishingikiriza ku mwana w'umuntu. Ntugomba na rimwe kwishingikiriza ku mwana w'umuntu. Mbese screen muri kwireba, ngaragarize ko muri kwireba.
Turacyari kumwe? Okay, murakoze cyane. Murihangana tugiye kugera ku musozo ndabona n'amasaha yagiye. Ndizera tugomba gusoza saa n'igice. Nanjye ngiye kwihutira gusoza. Ariko tuzirikana iki ngiki. Hari igihe abantu, hari igihe umuntu yishingikiriza. Akishingikiriza ku muntu. Oya, ntibikabe. Ntibikabe, ntitubwire kwishingikiriza ku muntu uwo ari we wese, ahubwo ibyanditswe byera byonyine. Kandi twabisomye ngo Yesu Kristo nawe yishingikirije ku byanditswe byera. Nta muntu n'umushobora gutsinda atishingikirije ku byanditswe byera. Turasoma ngo bene data ntitugomba aya magambo yanditswe mu gitabo cy'ubutumwa bwatoranijwe ni volume ya mbere mu gice cya 35. Bene data ntitugomba kwishingikiriza ku muntu. Nimureke kwishingikiriza ku bantu bafite umwuka mu mazuru. Ese mu baciki hari na kimwe mukwiriye kwegurira Yesu imitima yanyu itagira gifasha. Ntibidukwiriye ko twe tunywera ku isoko mu kibaya kandi hari isoko yo mu misozi. Amen. We kujya kunywera ku isoko yo mu kibaya kandi ku musozi hari isoko. Ibi ntibivanaho kugisha inama. Utabyumva nabi nanone ni ngombwa kugisha inama. Ariko ntukwiriye kwishingikiriza ku muntu. Yesu Kristo niwe wenyine dukwiriye guhereza imitima yacu itagira gifasha. Niwe wenyine. Dukwiriye kureka utugezi two hasi tukavoma ku masoko yo hejuru. Niba hari ingingo y'ukuri mudasobanukiwe mukamutayemeranyaho mushakashake mugereranye ibyanditswe n'ibindi kandi mucukuze urumambo rya jambo babwira. Mucukuze urumambo rw'ukuri mumanuke hasi mu birombe by'ijambo ry'Imana mwishyire ku gicaniro cy'Imana ubwanyu n'intekerezo zanyu mukureho intekerezo zanyu musanganywe kugira ngo mwuka wo mu ijuru ubayobore mu kuri kose. Amen. Ducukure tugere hasi twiyimbike tugere hasi kugira ngo tubashe kugera mu byanditswe byera. Ellen White yaduhaye ubuhamya nanone ndababwira muri makeya ngo hari mwene data wanze kumva ubutumwa bwa Ellen White kuko yumvaka ko ashobora kubwemera gukora ikintu ariko ukuntu kwishuka cyane. Mbese iri somo mbese twebwe twigira iki ku byanditswe byera? Baratubwiye ngo fata ibyanditswe aha na hariya ugereranye hanyuma ukuri niko kuzakurushaho kugira gute kutuyobora. We kwishingikiriza ku kinyoma, we kwishingikiriza kuri filozofi z'umuntu, habe pasiteri, habe umuyobozi w'itorero, habe perezida wa Firidi, habe inde wari wese, aho ufite umwuka mu mazuru. Imitima yacu itagira gifasha ni umwe wenyine dukwiriye kuyihereza, ni Yesu Kristo. Ube umwanzuro wanjye nawe kandi ube ishingiro ryo kwizera kwacu. Bavandimwe, emera ubikore kuko ari byo bidukwiriye kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Nibyo bidukwiriye, nibyo byonyine bidukwiriye kugira ngo dusoze gukiranuka kose. Ingingo ya nyuma kandi iheruka ni ingingo yitwa gusenga. Fata igihe usenge. Fata igihe uganire n'Imana. Fata uganirize nk'uruhinja. Nk'umwana ubwira umubyeyi. Wewe uri umwana uri kubwira umubyeyi data twese. Fata igihe usenge. Yesu hari icyo yavuze muri Yohana avuga kuri Natanaeli. Ngo Natanaeli yari umuntu utaryarya niko Yesu yavuze. Kandi ngo Natanaeli yari munsi y'igiti kabasomere ngo igihe Natanaeli yageraga imbere ya Yesu, Yesu yaravuze ati dore umwisirayeli nyakuri udafite uburiganya. Natanaeli yari yaratanga ngo Natanaeli
yaratangaye aravuga ati wamenyeye he Yesu aramusubiza ati Filipo araguhamagara ubwo wari munsi y'igiti cy'umutini ngo Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi y'igiti cy'umutini narakubonye cyangwa se nakurebaga Filipo Natanaeli yari munsi y'umuti mu giti cy'umutini akora iki ngo yapfukamye munsi y'igiti cy'umutini abaza Imana niba mu by'ukuri uyu muntu ari we Mesiya igihe yari akiri aho ngaho Filipo yaraje aramubwira ati uwo munsi yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandikaho twamubonye ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti amen Filipo yafashe igihe cye ajya gusenga ajya munsi y'igiti cy'umutini aribaza ati mbese uyu ni we Mesiya muzi gushidikanya kwari kuriho muri icyo gihe mbe abantu batemera Mesiya abagombaga kumufasha abagombaga gufatanya nawe mu byanditswe abagombaga gufatanya nawe mu gusoza inshingano nibo babaye abambere mu kumurwanya Filipo arabireba arareba ni igiki gikwiriye gukorwa icyo nanjye nibaza nawe icyo uri kwibaza muri iki gihe mbese ukuri ni ukuri ese nawe uracyashidikanya fata igihe usenge ubaze uti mbese mana ukuri ni ukuri Yesu wakoresheje Filipo kuri Natanaeli afite undi nawe aza gukoreshaho kugira ngo usobanure. Amen. Fata igihe usenge. Fata igihe wihererane n'Imana. Kandi igihe uzaba uri kumwe n'Imana ntuzabasha kunesha. Natanaeli ngo mbese ntibyatubera byiza tugiye munsi y'igiti cy'umutini tugatakambira Imana ngo tumenye ukuri kuri nk'uko kuri mbese ijisho ry'Imana ntirishobora kuba kuri twebwe nk'uko ryari kuri Natanaeli urabishidikanya tugendane mbese ntibyatubera byiza tugiye munsi y'igiti cy'umutini tugatakambira Imana ngo tumenye ukuri nk'uko kuri nsubize mbese ntibyatubera byiza ko nari kubona comment amen icya kabiri mbese ijisho ry'Imana ntirishobora kuba kuri twebwe nk'uko ryari kuri Natanaeli ijisho ry'Imana ryafashe Filipo rikagenda rikabwira Natanaeli ati uwo Mose yanditse mu mategeko w'abahanuzi banditseho namubonye niwe Mesiya amen byizere we gushidikanya Satani ye kugutera gushidikanya ngo ubishidikanye we gushidikanya kuri umwana w'Imana we gushidikanya ko Imana yahubana nawe we gushidikanya ko Imana yagutuma intumwa niba ngombwa na marayika azaza akwishurire jya munsi ucukure ni mu birombe by'ijambo ry'Imana ni wowe mwami w'Abisirayeli Yesu aramusubiza ati mbese wijeshwe nuko nakubwiye yuko nakubonye uri munsi y'umutini uzabona n'ibiruti bavandimwe ibyo Filipo yabonye ibyo Natanaeli yabonye natwe tuzabona n'ibiruti twimbike kandi arongera amubwira ati nukuri nukuri ndakubwira yuko muzabona ijuru rikingutse abamarayika b'Imana bazamuka bavuye ku mwana w'umuntu bakamumanukiraho amen reka nibirenze ibyo ngibyo tuzarushaho kugenda tubibona ibi ni byo tuzabona niba twomatanye n'Imana Imana ishaka ko tuyishingikirizaho ntitwishingikirize ku muntu bavandimwe aya magambo reka nyabasange tusigaranye iminota mikeya reka nayo nyabasangire ni amagambo akomeye cyane Imana ngo ibi nibyo tuzabona turi kumwe amagambo ari mu butumwa bwatoranijwe umugabane wa mbere mu gice cyaho cya 35 haranditswe ngo
ibi nibyo tuzabona niba twomatanye n'Imana. Imana ishaka ko tuyishingikirizaho. Ntitwishingikirize ku muntu abo turi kumwe nabo ndizera turi kuyasoma. Yifuza ko tugira umutima mushya kugira ngo aduhishurire umucyo uva ku ntebe y'umwami y'ubwami y'Imana. Dukwiriye gukirana na buri ngorane, ariko niba ikibazo giteje impaka kivuzweho, mbese uzasanga umuntu ngo aguhe igitekerezo cye kugira ngo ufate umwanzuro uhereye ku cyo agusubije? Yego, turi kujyana, nimunsubize. Igisubizo batanze hariya muri kukireba. Igisubizo ni oya. Sanga Imana. Yibwire icyo wifuza. Fata Bibiliya yawe kandi ushake nk'uko washaka ubutunzi buhishwe. Amen. Shaka. Wikwishingikiriza ku muntu. Ntibivanyeho kugisha inama. Ukwiriye kugisha inama. Ariko igisubizo umuntu aguhaye si cyo ukwiriye guheraho kugira ngo ufate umwanzuro. Oya, ni ukwibeshya. Fata Bibiliya, sanga Yesu. Indirimbo twaririmbye, indirimbo ikomeye cyane. Indirimbo ya 311. Tuyitekerezaho cyane, ni indirimbo ikomeye cyane. Umwanditsi wayanditse yarakomeje cyane. Ngo umukristo ube maso, nturuhuke na hato, akaga kari hafi, usenge. Ababisha b'Imana bajya bakubikira, bagucira igico, usenge. Nta kindi, usenge. Tugeze ku musozo, hari amagambo nshaka ko tuzirikana kandi buri wese ayatekerezeho kugira ngo tubashe kunesha muri iki gihe dusohoyemo, kandi tubashe kumenya inzira, kandi tubashe gukurikira Yesu Kristo, ngo igihe ijambo ry'Imana rizaba ryizwe, rigasobanuka kandi rikumvirwa, umucyo waka uzamurikira isi. Ukuri gushya ni kwakirwa kandi kugakurikizwa, kuzatuzirikira kuri Yesu hakoreshejwe imirunga ikomeye. Bibiliya kandi Bibiliya yonyine ni ikwiriye kuba ishingiro ry'imyizerere yacu, umurunga w'ubumwe. Abubaha iri jambo ryera bose bazahuza. Amen. Umuntu w'Imana, turi kumwe? Yego. Umuntu aribeshya ariko ijambo ry'Imana ryo ntiryibeshye. Ese si ukuri? Umuntu aribeshya ariko ijambo ry'Imana ryo ntiryibeshye. Aho kugira ngo dusubiranemo, abantu nibashyire hejuru Uwiteka. Reka duhangane n'ibiturwanya byose nk'uko Databuja yabigenje avuga ati, handitswe ngo reka tuzamure ibendera ry'ibyanditswe ngo Bibiliya umugenga wo kwizera kwacu n'imyitwarire, ngo Bibiliya ibe umugenga wo kwizera kwacu n'imyitwarire yacu. Muvandimwe, turasoje. Dusoza, reka dusome isomo riri muri Yuda ku murongo waho wa 20 n'umurongo wa 21. Ariko mwebweho bakundwa, mwiyubake ku byo kwizera byera cyane. Musengere Umwuka Wera, mwikomeze mu rukundo rw'Imana, mutegereze imbabazi z'Umwami wacu Yesu Kristo zisohoza ku bugingo buhoraho. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Emera ubikore kuko ari byo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose. Kandi Yohana ahereye ko arabyemera. Muvandimwe nawe aho uri,
emera ubikore reka nanjye twemere tubikore ubuntu bw'Imana yacu bubane namwe mwese mu izina rya Yesu nibyo mbasabira nanjye nisabira ku bwa Yesu amen mureke tusenge senge mwami Imana turagushimiye cyane izina ryawe rihabwa icyubahiro twize icyigisho kirekire ariko kandi biradukwiriye ko twigira ku mateka kandi tukanesha nk'uko wanesheje ndetse tukishingikiriza ku byanditswe byera kandi tugahora dusenga iteka mwami nta mbaraga mfite zo kubyumvisha imitima yacu harimo n'uwanjye usibye umwuka wera wakorewe igitangaza mu mitima yacu data duhe imbaraga inesha kandi iri jambo ryawe ribibwe turinginze mu mitima yacu kugira ngo n'imbuto yaryo izaboneke amazina yacu komeze kuyandika mu gitabo cy'ubugingo aho twatandukiriye cyangwa aho twahagaze tubashije gukomeza muri uru rugendo kugeza tukugezeho mu izina rya Yesu Kristo amen. Amen.